Mwanadamu ni nini? Mungu mbona unamujali sana? Mimi ni nani mbona najivuruguta katika mabaya? Ila wanitizama na moyo wa huruma. Mwanadamu ni nini? Mungu mbona unamujali sana? Mimi ni nani mbona najivuruguta katika mabaya? Ila wanitizama na moyo wa huruma. Nisemo kugukurikira kubana nawe ibyagaciro, nubwo abantu bansigamana Yesu sitakuacha. Nisemo kugukurikira kubana nawe ibyagaciro, nubwo abantu bansigamana sitakuacha. Nemeye kushobora byose, nciye bugufi imbere yawe, ungenze uko ushaka Mana, kuko maze gusobanukirwa neza urukundo ukunda umwana w'umuntu kandi atabikwiye. Nemeye kushobora maze gusobanukirwa neza uko ukunda umwana w'umuntu kandi atabikwiye, Mana, kandi atabikwiye. Maze gusobanukirwa neza uburyo ukunda umuntu atabikwiye. Nisemo kugukurikira kubana nawe ibyagaciro, nubwo abantu bansigamana Yesu sitakuacha. Nisemo kugukurikira kubana nawe ibyagaciro, nubwo abantu bansigamana Yesu sitakuacha. Ntegereje neza nkagarura ubwenge bwanjye hafi, sanze umuntu agaciro wamuhaye n'ubwenge washyizeho umurema n'ubudahangarwa wamuhaye. Mana, nibyo bituma umuhozaho umutima. Ntegereje neza nkagarura ubwenge bwanjye hafi, sanze umuntu agaciro wamuhaye n'ubwenge washyizeho umurema n'ubudahangarwa wamuhaye, nibyo bituma umuhozaho umutima. Nisemo kugukurikira kubana nawe ibyagaciro, nubwo abantu bansigamana sitakuacha. Nisemo kugukurikira kubana nawe ibyagaciro, nubwo abantu bansigamana